Yesu ashimwe cyane, nishimiye kubana namwe muri aya materaniro ya mbere y'agakiza Hope Family. Muhawe ikaze cyane. Kubo tubanye bwa mbere, nitwa Desire, ndi umwe muri bene so. Hanyuma nagira ngo dusenge mbere ko dutangira kumva ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu, ngushimiye ubuntu duhaye bwo kuganira ku ijambo ryawe. Reka umwuka wawe ube hagati yacu, utumenyeshe ibyo dushakaho, ineza wibane na buri wese, kandi uduhe amatwi yakumva icyo ushaka kuvugana natwe, mu izina rya Yesu. Amen. Nagira ngo nongere kubaha ikaze mwese mwanya wo kumva ijambo ry'Imana muri iyi ntego igira iti agakiza katumarira iki mu mibabaro duhura nayo mu gihe dutegereje urubyaro ndetse na nyuma yaho. Nagira ngo dusome Yesaya 61, umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane. Haravuga ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Yantumye no gushiraho itegeko ab'i Siyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwa ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Nuko bazubaka ahasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho, kandi bazasana imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari imyirare. Amen. Nagira ngo muri iyi ntego yacu tugiye kuganira turi burebe imibabaro duhura nayo mu gihe cyo gutegereza urubyaro, hanyuma turaza kureba n'icyo agakiza katumarira. Iyo umuntu ari umusore cyangwa se ari umukobwa, iyo yitegura gushaka, kimwe mu bintu biba bimushishikaje cyangwa se bimunejeje nuko azagerayo akabyara. Mu by'ukuri kubyara ni umugisha atakindi wawugereranya nawo. Muri sosiyete ni ikintu cy'ingenzi, iyo umuntu yabyaye biba ari ibintu byo kwishimira, nayo mpamvu abantu baza guhemba bagafatanya nawe kwishima kuko haba hakoretse igitangazo. Ariko nanone no mu isi y'umwuka umwana asobanuye ikintu kinini. Muribuka igihe Yesu yari yavutse, mu ijuru bararirimbye ngo mwijuru icyubahiro kibi cy'Imana, mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Ntekereza ko amasezerano yo kubona umwana ni ikintu cy'ingenzi. Hanyuma muri uru rugendo rwo gutegereza abana habamo imibabaro myinshi itarondoreka, nta nubwo umuntu yabona uko abibara, nta nubwo yamenya uko ayivuga kiretse uwayinyuzemo. Kimwe mu byo nababwira ni uko n'abayinyuramo nabo amarangamutima yabo murabizi ko atakira ibintu kimwe. Hari abo bishegesha cyane bikabageza kure, hari n'abandi baba bakomeretse ariko babyihanganyemo, hari n'abandi mbese ibyiciro byose ubuntu bw'Imana bugenda bubafasha, ariko uburyo bwo kwakira iki kibazo ntabwo ari bumwe. Kandi n'imibabaro umuntu ahura nayo ntabwo ari imwe. Noneho tusubire ku gushaka. Iyo umuntu ashatse, kimwe mu byiringiro aba ategereje cyangwa se kimwe mu bintu aba ategereje kuzabona mu rugo kandi mu mezi abanza biba ari ugusama. Iyo bitagenze bityo, mu by'ukuri umuntu aba afite ikigeragezo gikomeye, kubura kimwe mu byo wari utegereje. Reka nange yenda nk'urugero, iyo umuntu arambagizanya n'uwo bazabana aba yumva nagerayo umugabo azajya amuterura akamuheka mu mugongo bagakina bakishima, biba ari ibintu byiza pe. Ariko iyo ugezeho ugasanga ibyo watekereza siko bimeze, uba ubonye ibindi bintu koko bidasa n'ibyo wari utegereje. No kubyara nabyo ni uko. Iyo utegereje ukwezi kwa mbere, kwa gatanu, kwa cumi, umwaka, murabizi ko abadamu bo bagira ikibibutsa buri kwezi ko batarasama. Ibyo bintu uko abibona niko akora ikiriyo, niko aba muri deyi akora icyunamo buri kwezi, kuko abategereje buri kwezi. Yenda abagabo bo ntabwo ntekereza ko bikomera cyane nk'abahora babona imihango buri kwezi, bababara cyane kurutaho. Kuko yego, n'umugabo muba musangiye umubabaro, ariko iyo ufite ikikwibutsa buri gihe biba ari ibintu bikomeye. Rero umubabaro naho utangirira.
ni wo muzi w'umubabaro. Iyo wari utegereje ikintu, wari utegereje umwana, ntuhite umubona, umubabaro uratangira. Hanyuma iyo umubabaro utangiye rero, bigera igihe mwembi, umugabo n'umugore, murabizi ko sosiyete nyarwanda cyangwa se Abanyafurika, ariko si na Afurika gusa, urebye na Bibiliya kera, mu isezerano rya kera, birasa nk'aho umuntu utarabyara asa nkaho sosiyete itamwakira. Muzumva bavuga ngo ni umukire ariko nta mwana, yarize cyane ariko nta mwana, yabwiriza neza ariko nta mwana arabyara. Birasa nkaho muri sosiyete umuntu utarabyara biba ari ikibazo gikomeye. Ariko mbere yuko mvuga kuri sosiyete, ubwo turiho turareba imibabaro umuntu ahura nayo mu rugendo rwo gutegereza urubyaro, turaza kureba icyo agakiza katumarira muri iyo mibabaro. Iyo umugabo n'umugore batinze kubona umwana, hano aba mbere basa nkaho babiryozwa cyangwa se babibazwa, biba bisa nkaho ari abadamu. Abagabo kubera turemanye kwigirira icyizere ku kigero kiri hejuru, birakomeye ko umugabo yakwemera ko ari we ufite ikibazo. Kiretse muri iki gihe byo kwa muganga bashobora kubikonfirima bakavuga ati umugabo niwe ufite ikibazo, ariko nubwo bimeze bityo, akenshi abantu bitana ba mwana muri iki kibazo. Buriya n'abagira intege nke Satani akabatera bakajya kwigerageza n'ibindi, aba yumva avuga ati oya, reka nigerageze ndebe. Abagabo akenshi ubona ari bo bakora ayo makosa kubera kutiyakira, kubera ko icyizere bigirira, yumva nta mugabo utabyara, nta mugabo wagira icyo kibazo. Iki kibazo kijya kizahaza imiryango ku kigero n'ibyishimo byo mu buriri bipfa, aravuga ati abona bikoreye ntacyo byatanze, ku kigero abantu bananirwa gukora inshingano zabo mu rugo, kugeza ubwo umuntu yumva nta gaciro, kugeza ubwo umuntu atangira no kugira indwara zijyanye n'imibabaro, depresiyo, igifu, umutwe, umugongo, kunanuka cyane cyangwa se kubyibuha bidasobanutse, kunanirwa kurya cyangwa se gufungura biteye ubwoba, kubura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina n'ibindi byinshi. Ikigeragezo kizana imibabaro iteye ubwoba, kandi mwibuke ko iyo umuntu yinjiye mu nzu agira ikimwibutsa, yasohoka akagira ikimwibutsa, ahantu hose ubugira ngo ku byapa byose wanditseho ko ufite iki kibazo. Hanyuma nyuma yaho imiryango irahaguruka, ugatangira kugira ibibazo mu miryango, cyane cyane abadamu mu miryango bashatsemo, bitangira kuba ibindi bitari byiza, ibindi bibabaje, ibindi bigoye, ibindi naho n'ahandi hantu abantu bahurira n'imibabaro. Hanyuma ikindi, sosiyete nayo nigeze kuvuga ko sosiyete biragoye ko yakira mu by'ukuri umuntu yatinze kubona urubyaro. Muri sosiyete baba babivuga mu buryo butandukanye, bamwe mu bo tujya tuganira birakomeye. Iyo uhuye n'umuntu akakubaza ngo hagize abana bangahe, ubizi ko buri kwezi ubona ikikwibutsa ko nta mwana urabona, mu by'ukuri ni ikintu gikomeye cyane pe. No mu rusengero, njyewe ubwanjye ntangiye kuba pasiteri, nigeze gukora ikosa mu rusengero, ntabwo nzabyibagirwa. Wari umunsi w'abapapa, nanjye ngo nabaye umusirimu, hanyuma mpagurutsa abapapa ku munsi wabo, tubifuriza umunsi mukuru mwiza. Ariko sinamenya ko hari abandi nkomerekeje bumva batitwa papa kuko batarabona umwana. Aho mbimenyeye sinongeye kubikora, kuko ni ikintu gikomeye mu by'ukuri, haba ubuzanye gukomereka mu buryo bundi. Hanyuma navuze ko iyo sosiyete itakwakiriye biba ari ikintu gikomeye, kuko dukomerekera mu muryango, tugakomerekera muri sosiyete, tugakomerekera no mu byaremwe. Hanyuma mu by'ukuri gutegereza ikintu utagura ku isoko, bataguha mu mpano, utaha uwo ukunda, utagura amafaranga, gitangwa n'Imana gusa, ikintu gikomeye nanone gikomeye kurutaho ni ugutegereza utazi igihe bizabera. Buri kwezi ugahora utegereza imyaka icumi, hari abo turi kumwe hano baba bahamya babyaye ku myaka icyenda, itatu, itanu. Njyewe ubwanjye turiho turaganira, papa na mama barabanye, bamara imyaka itanu yose nta mwana barabona. Nzi umubabaro
wo mu muryango. Nzi inkoni mama yakubiswe, nakuze mbona bamukubita umuba w'inkoni, apana inkoni imwe, umuba, akazamara amezi atatu yaravunitse amaboko n'amaguru. Nzi urwango rwari hagati ya mama na nyirabukwe, mama wa papa, ku buryo batashobora no gusuhuzanya mu ntoki, bavuga ko yaje guca umuryango ntacyo amaze. Yahuye n'imibabaro irenze irenze irenze, ku buryo no gupfa yapfuye yishwe n'umubabaro. Nagira ngo mbabwire ko nanjye nahuye n'ibibazo biteye ubwoba muri uwo muryango. Nari mvutse mu nyuma y'imyaka itanu, ariko mpura n'akaga gakomeye ku buryo byangizeho ingaruka, nkagerageza kwiyahura ku myaka icumi. Ntabwo ari ibyo gusa, nzi ukuntu iyi mibabaro ifata igisekuru ikazafata n'ikindi. Murabizi ko umubabaro, iyo uhaye umwana umubabaro, uwo mwana azawusangiza umwana we, undi awusangiza umwana we, bizaba uruhererekane kugeza ku bisekuru byinshi. Na iki kibazo nubwo abantu bagifata nk'igisanzwe, nagira ngo mbwire abo duteranye mu Gakiza Hope Family ko ni Yesu wenyine yagira icyo akora kuri iki kibazo. Ni Yesu wenyine yagira icyo abikoraho, hanyuma tugiye kureba icyo agakiza gashobora kutumarira mu mibabaro yo gutegereza urubyaro. Hano muri iyi mibabaro hakorwamo amakosa menshi menshi atarondoreka. Reka tube tuvuze ku mumaro w'agakiza, ibindi turaza kubigarukaho. Murabizi ko agakiza kuzuye gakiza ibyaha, gakiza indwara, gakiza ibikomere, kagakiza n'imivumo. Iyo umuntu akijijwe, agakizwa ibyaha, yahishuriwe Kristo, mu by'ukuri yahuye na Yesu ku giti cye, bitari ukwinjira idini cyangwa itorero, bitari ugufana, ahubwo yahuye na Yesu ku giti cye. Uwo muntu aba ahawe ubugingo buhoraho, aba avutse. Ni ikintu gikomeye kwambuka uva mu byaha ukinjira mu bugingo buhoraho. Hanyuma hakurikiraho agakiza, agakiza n'indwara. Reka tubihuze n'iki kibazo cyo gutegereza urubyaro igihe kinini. Murabizi ko tuzabigarukaho yenda mu yindi nyigisho. Hari ubwo gutinda kubona umwana bishobora kuva ku mpamvu nyinshi. Hari ubwo bishobora kuba ari uburwayi busanzwe wakwivuza kwa muganga bisanzwe ugakira. Hari igihe biterwa n'abadayimoni batifuza icyiza nuko mubyara. Hari n'igihe bidaterwa n'ibyo gusa, biterwa n'isaha y'Imana itaragera. Ibyo nabyo birashoboka. Ni byiza ko umuntu ategereza, ariko nanone azi, akavuga ati ni Imana nshize mu ishuri, nzagiga igihe rizarangirira, cyangwa se ukavuga ngo ndiho ndagwana n'imigambi ya Satani. Ntabwo gutinda kubona umwana ari umugambi w'Imana, ahubwo ni Satani yabyivanzemo. Ibyo bikizwa no gusenga gusa no kwambara imbaraga. Hanyuma bibaye ari ikibazo cy'uburwayi busanzwe, ibyo nabyo byakizwa no kwivuza mu buryo bwiza bwo kwivuza. Agakiza kuzuye nanone gafite icyo gakora mu buryo bw'umwuka, no mu bugingo, no mu mubiri. Hanyuma nagira ngo mbabwire ko dukizwa bwa mbere rero twashaka ubugingo buhoraho. Twakijwe ngo tuzajye mu ijuru, twakijwe ngo tuzabone ubugingo, twakijijwe, ntabwo twakijwe ngo tubone abana. Hoya, abana ni inyongera. Imibabaro yo gutinda kubona abana, ikishobora kudufasha gukomera ni ukuba dufite ubugingo buhoraho muri twe, abana bakaba inyongera, abana bakaba umugisha. Reka mbabwize ukuri, iyo utagiranye igihango na Yesu, waraguza, wajya kwigerageza hanze, wasambana, wabesha, kuko ikigeragezo cyo gutinda kubona umwana kirakomeye, gikoresha amakosa atabarika. Iyo rero udafite ubugingo buhoraho, iyo udafite Yesu wubaha, iyo udafite Yesu utinya, iyo udafite Yesu umara umubabaro, iyo udafite Yesu uruhura, iyo udafite Yesu yagira icyo akora, mu by'ukuri wakora amakosa menshi atabarika. Nagira ngo mbabwire ko umwana ni inyongera, umwana ni inyongera ku bugingo buhoraho. Icyo yaduhaye ni ubugingo buhoraho, ibindi biziyongeraho. Hanyuma nagira ngo turebe ngo iyo byashitse ugatsindwa, wabyitwaramo ute? Ikintu dukwiriye gukora mu by'ukuri muri iki kigeragezo, hari ubwo umuntu atsindwa n'ibintu byinshi, ugahunga abantu, ukagera igihe ugatinya no guterura umwana w'abandi kugira ngo atagira ikibazo, ukagira ngo ni wowe ubiteye, ubwo utangiye kwikeka ko uri umurozi. Kandi hari n'igihe Satani akoresha abandi bantu bakabivuga, cyangwa se bigaca mu nzira nyinshi. Ariko icyo nzi ni uko umuntu agira isoni zo kujya mu bantu akaba atinya. Hari igihe umuntu agera igihe noneho akayoborwa n'ubwoba, agahorana kwiganyira, agakoramo amakosa menshi muri iki kigeragezo, gukeka bakuroze, rimwe na rimwe n'amajwi akaza. Nagira mbabwire ko
nagira ngo dufate agakiza, tukagire icyitegererezo. Reka dufate umusaraba. Umusaraba kiriya giti gihagaze ni ubusabane bwacu n'Imana, kiriya giti gitambitse ni umubano wacu n'abandi, ariko nanone ni iyo usabanye neza n'Imana, ukabana neza n'Imana, tambika, Imana ishobora gutanga umugisha aho igihe cyose ibonye ko biri ngombwa. Nagira ngo mbabwire ko icyo dukwiye gushyiramo imbaraga cyane ni ubusabane bwacu n'Imana. Mu magambo twasomye amagambo meza Yesu yavuze yatubera igisubizo. Yavuze ko Mwuka w'Imana ari kuri we, yamusigiye kugira ngo atange agakiza, ariko ntabwo ari agakiza gusa twumvishe. Yatubwiye ngo yamutumye no kuvura abafite imvune zo mu mutima. Nagira ngo ufate igihe utekereza imvune z'umutima. Umubabaro utavuwe uzana ibikomere, ibikomere bikazana agahinda, agahinda kakabyara intimba. Yesu ntiyaje kudukiza ibyaha gusa, yari azi ko mu rugendo rw'ubuzima hashobora kubamo no gutegereza urubyaro, ukaba watinda kubyara bikazana umubabaro. Imana yari izi ko mu rugendo rwo gutegereza urubyaro hashobora kuzanamo imvune z'umutima. Nubwo Abanyafurika rimwe na rimwe tutapfa kwemera ibyatubayeho ngo twemere umubabaro wacu, twemere agahinda kacu, twemere ibyo twanyuzemo, rimwe na rimwe amarira y'umugabo agatemba ajya mu nda, umuntu akajya abihishahisha, ariko mu by'ukuri umuntu agendana imvune z'umutima, kandi imvune z'umutima nizo navuze ko zigira igihe zikazana n'indwara z'umubiri. Hanyuma Bibiliya iratubwiye ngo yaje no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Nta gereza ingana no kumara imyaka 5 utegereje umwana, imyaka 10 hejuru yaho, iyo gereza, uwo mwijima umuntu abamo, ako gahinda, iyo gereza imeze ityo yamenywa gusa n'uyirimo, nta wundi muntu yapfa kubimenya. Hanyuma ngo yamutumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Izi mbabazi twazivuga mu buryo bwinshi. Umuntu ashobora kubabarirwa mu kubabarirwa ibyaha, nibyo navuze, ariko Imana ishobora no kukubabarira kuruhura umubabaro, ishobora kukubabarira ikagukiza agahinda, ishobora kukubabarira imbabazi mu mbabazi zayo ikaguha icyo wumvaga udakwiriye, ahubwo kivuye ku buntu bw'Imana. Hanyuma kandi Bibiliya yatubwiye ngo yantumye no gushyiraho itegeko ab'i Siyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu. Murabizi ko kugira ngo umuntu yambare ikamba, ibyenda tuzabigarukaho ku bijyanye n'isanamitima, iyo umuntu afite ivu, ivu ni deyi barikoresha mu kiriyo, mu kunama, mu kugandara. Iyo umuntu afite ibyo aba yunamye mu by'ukuri. Sinzi niba murabibona, iyo umugabo adafite amafaranga mu mufuka yibagirwa no kogosha ubwanwa, ahita yambara nabi, ukagira ngo abantu bose bareba mu mufuka ko ntacyo afite, ukabona umuntu agenda yunama yunama yunama. Iyo ufite ibibazo sinzi ukuntu ubwonko bubikora, ugenda wunama wunama wunama. Ngufitiye inkuru nziza muri aka kanya, Imana izakunamura, iguhe ikamba mu cyimbo cy'ivu. Nta muntu n'umwe bambika ikamba yunamye, ntabwo bibaho. Ubanza guhagarara ukema, hanyuma Imana bakakwambika ikamba. Ntabwo mwibuka ko Ana igihe yatandukanye n'umutambyi yaramubwiye ngo genda Uwiteka aguhe icyo usabye, ngo arahita arataha ahindura mu maso, ngo ntiyongera kubabara, ngo ntiyongera kurira. Umugabo aramurarira arasama. Banza wunamuke, Imana izaguha ikwambika ikamba. Ntabwo Imana yakwambika ikamba wunamye, izaguha kunamuka kwema. Uwo ni wo murimo navuze w'agakiza, aho ushobora kwishima nta gishimishije gihari. Abahanga bavuga ko iyo umuntu afite umubabaro urenze amarangamutima ye atameze neza, na insuline iba turubure, n'ubuzima bukagorana ku buryo bw'uko n'inda ishobora kutajyamo, umubiri ukananirwa kwakira inda kubera umubabaro mwinshi. Imana ifite umugambi wo kukunamura kugira ngo ubone ikamba mu cyimbo cy'ivu. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo bazitwa ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, bihesha Imana icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ko Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Uzubaka ahasenyutse hose, Imana izakora ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe. Nagira ngo dusenge kandi twiringire ko Imana izakora ibirenze ibyo dusaba. Data, mu izina rya Yesu, muri uru rugendo rwo gutegereza abana harimo imibabaro myinshi, ni wowe wagira icyo ubikoraho. Ubuntu bwawe nibubane natwe, ukora imirimo itangaje, imbaraga zawe zikora imirimo ikomeye. Wiyubahishe kuko nta kikunanira. Mwami Yesu Kristo, ndasenze ngo abacitse intege, abahuye n'imibabaro itandukanye, ubabere igisubizo, ubagirire ubuntu muri byose. Icyubahiro, ubutware no guhimbazwa, ibyo bitazashira, mu izina rya Yesu. Amen.